umuntu wakumva ko yabonye akazi yigengaga agahita ahinduka ikindi, abatangiye gupfobya imikorere ya leta n'ubwisanzure bwa buri muntu. Ariko ibyo abantu baba batekereza ngo arahita ajya mu ishyaka, ngo arahita ajya mu muryango, ikigenzi bamenya nuko umuryango FPR ni umuryango w'abanyarwanda nkuko bivugwa. Gufata umuntu utari muri FPR ukamushyira muri leta nuko bazi ko ni leta y'ubumwe, kandi uwo muntu abifite uburenganzira bwo kuba yagira uruhare mu buyobozi ari mu rindi shyaka cyangwa se atanaririmo. Umuntu w'umuyobozi nyawe akwiye gufata igihe kimwe na kimwe akagendana n'abaturage, ukava iwawe aho utuye mu Kiyovu ukajya i Nyabugogo gutega bisi ugataha. Nongeye kubashimira nanabasuhuza mwese mudukurikiye muri hirya no hino ku isi, mu bihugu bitandukanye n'abari hano mu Rwanda, mu bice by'igihugu bigiye bitandukanye. Tugiye kuganira na Mpayimana Philippe. Aha tumusanze ni mu igorofa rya 7 ry'inyubako nshyashya iri mu murenge wa Kacyiru, ni hepfo ya RBA, radio na televiziyo by'igihugu ku bahazi, hakaba na hafi ya gare. Ni inzu nshyashya rero inakoramo minisiteri nshyashya y'ubumwe bw'abanyarwanda n'uburere mboneragihugu, ari naho asigaye akora muri iki gihe. Ni nayo mpamvu tuje kuganira nawe. Benshi muzi yiyamamariza kuba perezida wa Repubulika, ntiyabasha gutsinda, ndetse aza no guhatana ku mwanya mu nteko ishinga amategeko, umwanya w'umudepite, ariko nabwo ntiyatorwa. Uyu munsi rero yahawe inshingano. Mbere na mbere watunyuriramo urugendo rwawe kugaruka mu Rwanda, wabaga mu gihugu cy'Ubufaransa, ugaruka mu Rwanda, inkuru yakugezeho ite, hanyuma utangira urugendo rwawe rugaruka mu gihugu cyawe gute? Murakoze. Ukwezi usa n'uwabanyuriyemo muri make iby'urugendo nyine rwa politike rw'imyaka 4. Natangiye muri 2015 kwita ku bibazo by'abaturage, hari byo bita umurimo wa politiki. Umurimo wa politiki bivuga gutangira kwibaza ikintu umuntu yakora kugira ngo imibereho y'abaturage n'imibanire yabo igende neza. Ubwo nibwo umuntu aba atangiye gukora politiki. Navuga ko natangiye kubitekereza muri 2015, none muri 2017 mwambonye nyine natanze kandidatire umwanya mukuru w'igihugu, no muri 2018 ngerageza mu nteko ishinga amategeko. Nyuma rero nakomeje nyine imirimo yanjye ku giti cyanjye, nkomeza kugenda mu Rwanda nkora imirimo isanzwe, ntuye muri diaspora mu Faransa. Bivuze ko nakomeje gufatanya n'abanyarwanda. Bamwe muri abo banyarwanda rero nyine harimo abayobozi, harimo guverinoma, inama y'abaminisitiri, perezida wa Repubulika. Abo bose nibwo nyine nkuko mwabibonye mu nama y'ubushize bafashe icyemezo bati reka dukorane, dufatanye no mu mirimo y'ubuyobozi, cyane cyane muri iyi minisiteri nshyashya nyine y'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu. Niyo ncamake navuga. Bikaba byumvikana nyine ko ndi umwe mu banyarwanda babaga mu mahanga bahawe icyizere, kandi bakiri mu mahanga bakimuka baza bahita bakomeza n'imirimo. Ariko nyine nkaba n'umwe nyine mu berekanye ko kuba mu mahanga bitakubuza kuba wakorera politiki mu Rwanda kandi uri mu mahanga. N'ibyo ngibyo nicyo nabivugaho. Ubu mu Bufaransa ukora kunzi ko n'ubabanaga n'umuryango wawe, uhafite ibindi mirimo wakoraga yakubeshaga ubuzima bwa buri munsi, ubwo byose warasezeye n'umuryango ugomba kwimukira mu Rwanda? Oya, kuba mu Bufaransa nahabaga nk'umuntu uba mu mahanga. Umuryango wanjye uba mu Rwanda, ikindi gice cy'umuryango kiba mu mahanga. Ibyo ntaho bihuriye n'imirimo yanjye ku giti cyanjye. Mvuga ko nabaga hombi, ariko ubu noneho ntuye mu Rwanda. Ntuye mu Rwanda, nimba ngiye mu mahanga nzaba ngiye ari ugutembera, kuko burya umuntu ahatuye mu mategeko ni ahantu ushobora nko kumara nibura amezi 6, ukazahatanga imisoro ukagera gute. Ndahamya rero ko ubu ngubu nzayarenza amezi 6
tukamarana igihe kirekire bihagije kugira ngo tugire icyo tugeraho dukorera igihugu cyacu. Inkuru y'uko Mpayimana Philippe yahawe imirimo muri Minisiteri y'Ubumwe n'Inshingano Mboneragihugu yakugezeho nk'ubuhe buryo imaze kugeraho wayakiriye ute? Hanyuma hari ukuntu umuntu amenya inkuru n'abandi bantu bakamuhamagara bakamwandikira mbese ku buryo hari ikintu kidasanzwe abona ko cyabaye, byakwendekeye gute wowe? Ni inkuru nziza kuko mu Rwanda ndazi ukuntu icyo bita urupapuro rw'umuhondo amazina asohotse ukuntu bishimisha abantu, biba bigaragara ko wagiriwe icyizere. Ubwo nahise numva nyine ko ngomba gutangira kwitegura. Ni uburyo bwo guhita umuntu numvise ko uri hano hafi ahita bucya ahita agenda agatangira akazi. Nahise nyine nitegura kureba ukuntu nashaka itike nkatahuka nkasubika ibyo nakoraga. Byantwaye iminsi 10, ndahamya ko atari myinshi, sinzi uko mwe mubibona, ariko ku munsi wa 11 nari ndi Kigali. None ubu ngubu maze hafi icyumweru ndiho nimenyereza gutangira iyo mirimo mishya. Mbona abantu benshi bahaye imirimo bashimira kuri Twitter, ariko wenda akaba yanashimira mu buryo bwihariye umukuru w'igihugu n'abayagize guverinoma wenda bamugiriye icyizere. Kuri we byagenze gute? Narashimiye kuri Twitter, narashimiye mu mutima. Niba hari ubundi buryo babicishamo mwangira akanama ko ntabwo bikwiye kugira aho bigarukira iyo umuntu yashimye. Kandi nanone ndumva umukuru w'igihugu ejo bundi aherutse kubwira urubyiruko inama avuga ati icyo nifuza nuko mukora ibyo mbasabye, gushimira ntibihagije, ati yaba mwanyumvaga. Ibyo yarabivuze. Urumva yuko tugomba gushyira imbere ibikorwa bikaba ari byo bigaragaza koko ko umuntu yashimye inshingano bamuhaye. Naho ubundi mu muco wo gushima bya Kinyarwanda rwose narabikoze. Nagukurikira ku mbuga nkoranyambaga najyaga mbona nshaka kubihuza na Minisiteri waje gukoramo ibintu bijyanye n'amateka y'u Rwanda, ibintu bijyanye n'ivangura, cyane cyane ko wabaga mu gihugu nk'Ubufaransa, umuntu azi amateka cyangwa se isano gifitanye n'u Rwanda mu mateka. Bisobanuye iki kuri wowe kumva ko ibintu bajyaga bandika ku mbuga nkoranyambaga nahora mbona uvuga ku bijyanye amoko ibintu nk'ibyo ngibyo abantu bakomantere bamwe bakagutuka? Bivuze iki ko kuba wajya muri Minisiteri ijyanye n'ubumwe bw'Abanyarwanda? Birashimishije kuba abashinze izi nshingano barabonyemo ubwo bushobozi. Nanjye ubwanjye nshimishijwe nuko bizakunda, kuko iyo ngingo ni ingingo sinatangiye kwitekereza gusa ejo bundi. Ingingo yo gutekereza uburyo abaturage b'igihugu babana neza mu mahoro, ni ingingo natangiye gutekereza nkiri muto, nkora ibisigo nifuriza amahoro abaturage, nibaza ese niki gituma ahantu habaho intugunda. Noneho tukaba twaragize amahugurwa menshi y'uburyo nyine bakemura ibibazo by'abantu bari mu ntambara, uburyo abantu bava mu ntambara, uburyo twakomeza amahoro. Noneho birumvikana, noneho ibibazo u Rwanda rwanyuzemo bisaba kuba umuntu yarabitekereje igihe gihagije. Nyine ni mu bagiye babitekereza igihe gihagije, nkatanga ibitekerezo. Ubu ngubu igishimishije nuko ibyo bitekerezo nagiye ntanga tugiye noneho ngiye kubisangiza n'abandi bakozi bo muri Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu, noneho bikabyara umusaruro. Aho ngaho rwose twabashimira burya uri nk'umuntu w'umubaji bakaguha akazi k'uburobyi, bishobora kugutwara igihe kugira ngo wimenyereze, ariko genda hamya ko nta gihe kizatakara kuko bihuriranye n'ingingo narimenyereye gusesengura bihagije. Hari igihe umuntu yishimira ibintu ariko hakaba wenda nkurikije ko mu ntwara ku mbuga nkoranyambaga ntababonye batishimiye inshingano wahawe. Ubundi bagombye kubaho kuko buri muntu wese afite ukuntu abona ibintu. Ntabwo ari benshi batabyishimiye, kubera yuko niyo waba agiye ubwanjye utankunda cyangwa se utananzi,
mpamya ko hari abashimishijwe n'iki gikorwa cyo kwizera umuntu utaba wari usanzwe muri politiki kandi atari no mu gihugu agaturuka hanze bagasangira ibitekerezo. Ni igikorwa cyagombye kugira akamaro igihugu, kikanatuma n'abantu bakora imishinga hanze bumva ko igihugu kitabibagiwe kibakeneye, kuko amahanga akunze gutwara abanyabwenge bajya hanze, ariko iyo igihugu gitangiye nacyo kugarura bamwe mu banyabwenge mu gihugu, ibyo ndumva ko umuntu wese w'umunyarwanda yavuga ati igihugu cyacu cyitaye ku banyabwenge bacyo bari mu mahanga. Ejo hakaba hari n'undi ufite nk'ubunararibonye ku yindi ngingo, nawe bakamuha imirimo gutyo. Iyo urebye wowe ubumwe n'ubwiyunge cyangwa se ubumwe muri rusange bw'abanyarwanda, unagendeye kuko wabibonaga mbere nk'umuntu wajya kubisesengura, ntabwo njya mu nshingano za minisiteri y'ubumwe, ariko ko wabibonye na mbere y'uko minisiteri ibaho, wabonaga byifashe gute? Ukurikije uburyo byonyine ku mbuga nkoranyambaga biba byifashe, mbona hari abantu batukana, abantu bavuga ko mu Rwanda harimo ikibazo cy'ubuhezanguni n'ibindi, wowe ubibona gute? Oya, nyine ubu ni wo murimo udutegereje, ubumwe bw'abanyarwanda. Hari ingingo ebyiri. Icya mbere ni uko ubumwe bw'abanyarwanda bwahozeho, u Rwanda rwahozeho, u Rwanda rwo hambere ari igihugu kimwe gifite ubumwe, kidafite amacakubiri, gifite ukuntu cyubatse. Noneho politike zakurikiyeho rero guhera mu bukoroni zaciyemo abanyarwanda mw'ibice, zizana za politiki z'amacakubiri. Ubumwe rero minisiteri nanjye namwe abanyarwanda mu nshingano muzasabwa gushyiramo uruhare, aricyo nshinzwe. Tuzongera twubaka ubumwe dushingiye aho tugeze, dukura mu Rwanda rwo hambere, noneho twubaka u Rwanda twifuza imbere. Ni ukuvuga ko niba hari inshingano, hari indoto zo kugira u Rwanda rutekanye kandi ruteye imbere mu myaka iri imbere, mwumvise viziyo ya 50, ni ngombwa ko igihugu kiba gifite ubumwe bw'abaturage, ikaba ariyo fondasiyo, ariyo sima, ariho igihugu gishingiye. Mwumva rero nyine ko ntabwo ari ingingo yo gukinisha, ingingo ikomeye, kuko iterambere rigomba gutera imbere abaturage batekanye kandi babanye mu bumwe. Mu bihugu nk'Ubufaransa ndetse n'Ububiligi, ntawashidikanya ko nkurikije uko njya mbibona cyangwa se mbyumva mu binyamakuru bitandukanye, ko hari umubare munini w'abantu batavuga rimwe n'ubutegetsi buriho mu Rwanda. Hari ikintu kigeze kubaho twita garukurebe, gushishikariza abantu baba mu mahanga kutumva gusa ibyo babwirwa ku Rwanda, bishobora kuba biri negatif, bishobora kuba bitagenda, ukamukangurira uti uzaze wirebere uko ibintu bimeze. Nk'umuntu wabaye muri biriya bihugu, hari ubwo wumva bizaba ngombwa yuko uzajya ujya gukangurira ba bantu ngo baze birebere aho ibintu bigeze n'uko igihugu kimeze, ku buryo n'uwabatandukanye n'u Rwanda babwira uko hano ibintu bimeze. Hari umuntu twaganiriye yambwira ati iyo ugeze i Burayi tuba bazi ko tuba mu itanura, duhora mu gihe mu masasu n'ibyuma, tuba tumerewe nabi. Hari ubwo biteganya wenda haba mu nshingano z'akazi cyangwa se na commitment yawe iri personal? Ubundi inshingano z'iyi minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda zirasobanuye mu iteka rya minisitiri w'intebe. Harimo neza yuko n'abantu batuye mu mahanga bazagirwaho za gahunda zo kubaganiriza, kuko ubumwe bw'igihugu tugomba kubureba mu mpande zose, ibyo bavuga vertical na horizontal. Ni ukuvuga ubumwe bw'amateka n'ubumwe bw'abaturage. Abaturage rero ntabwo ari abiyunga, ntabwo ari abishyira hamwe, ntabwo ari abari mu Rwanda bonyine, abari hanze n'abari mu gihugu tugize igihugu kimwe. Abejo nabo uyu munsi dufite amateka amwe. Ni ibyo ngibyo. Naho hari abiheza ukwabo bakiheza, bazahoraho kubera ibyo baba bikeka, ariko urubyiruka
byanze bikunze u Rwanda ruzagerageza kubereka ko rubakeneye, baba hanze baba ari mu gihugu, bagira uruhare muri uko kubaka ubumwe. Iyo turebye mu rugendo rwawe rwa politiki nk'uko wabivuze, tubona ko mu mwaka wa 2018 watangaje yuko ushinze ishyaka wise Parti du Progrès du Peuple Rwandais, PPR. Ubu riracyahari cyangwa? Ariko mukunda ko nabatangarije n'impamvu nabaye mbihagaritse, kuko gukomeza umurimo nk'umunyapolitiki wigenga byampaga neza ubushobozi neza bwo kugira akamaro kurushaho. Kandi nanone byari bitewe n'uko maze gusesengura nabonaga ko gushinga amashyaka muri kino gihe bitarumvikana neza, bitarasobanuka neza mu Banyarwanda n'akamaro k'amashyaka, kuko twagombye kubanza tukanakoresha neza amashyaka ahari, bakatanga ibitekerezo binyuranye, bakadibetinga, noneho hakagaragara ko hari irindi shyaka rikenewe kuko ryavuka. Ubwo rero niyo mpamvu muri icyo gihe nararebye mbona abantu bariho baza bansanga ntago bariho bumva neza icyari cyo gushinga ishyaka. Ubwo rero mu minsi iri imbere tuzakomeza kujya tuganira ku bikenewe by'igihugu. Hari abazabona bikenewe cyane banabishoboye bakarishinga, tuzabashyigikira. Naho jewe nabaye ngarutse nk'uko natangiye wa mugani, kwita cyane cyane ku bibazo, nkakoresha ubujyanama, no kuvuga umushobora kungira inama, tukagirana inama n'Abanyarwanda bose, noneho tugatanga ibitekerezo nk'abanyapolitiki bigenga. Nawe ushatse wamuba, nawe yashatse yamuba. Kuba ntari mu ishyaka runaka ntabwo bivuze ko nkora jyenyine, ntabwo ari rwose. Umuntu akomeza gushaka inama n'ubushishozi, ubundi agatanga ibitekerezo atari mu ishyaka runaka. Ishyaka ubwo kuba warabaye bihagaritse bivuga ngo wararisheshe kuko niwe wari waritangije? Byarahagaze rwose, munangiriye ubupfura twajya tuganira nk'uko turiho dukora ubu ngubu, tutagarutse ku by'ishyaka, kuko nibiba ngombwa kurishinga nzarisabira ibyangombwa. Ishyaka ubundi ridafite ibyangombwa ubundi tuba turishaka iki? Ko hari abantu benshi twumva ngo bafite amashyaka atemewe, ese bagiye bashaka ukuntu bakwemerwa, noneho bakabona kwitwa ko bari mu mashyaka. Nkeka ko ibibazo by'amashyaka adashaka ibyangombwa ngo akore, bahitamo tugakora nk'uko bisanzwe, tugatanga ibitekerezo, tugasangira ibitekerezo nk'abigenga, ntabwo bizatubuza kubaka. Nabonye igihe byatangazwaga n'inama y'Abaminisitiri yuko hawe umwanya, hari abagiye ku mbuga nkoranyambaga bati Mpayimana yitwaye neza none FPR iramugororeye arayiyobotse. Hari abahita bumva yuko kubera ko wabonye akazi wagiriwe icyizere ukaza gukora muri minisiteri, yuko wabaye umuyoboke wa FPR Inkotanyi. Ariko mwebwe namwe ku giti cyanyu mwabaza ikibazo nk'uko mubivuga, kuko niba abantu bavuga gutyo mwese muba mwumva ariko bimeze, kuko ahubwo mwabasobanurira. Umuntu wakumva ko yabonye akazi yigengaga agahita ahinduka ikindi, abatangiye gupfobya imikorere ya leta n'ubwisanzure bwa buri muntu. Umuntu iyo bamuhaye akazi bamusobanurira impamvu bakamuhaye n'icyo bamusabye gukora. Ntabwo uwo munsi ahita yari ihene ngo ahita ahinduka intama, ntabwo ahita ahinduka undi muntu, ahubwo ahita atangira gukora iyo mirimo. Ubwo rero ibindi iyo bibaye murabimenya, ariko ibyo abantu baba batekereza ngo arahita ajya mu ishyaka, ngo arahita ajya mu muryango, ikigenzi bamenya nuko umuryango FPR ni umuryango w'Abanyarwanda nk'uko bivugwa. Umuryango w'Abanyarwanda hari ibintu byinshi cyane umuntu wese ukunda igihugu ahuriraho na FPR. Ibyo rero tubihuriyeho, ni nabyo bituma hari n'ibyo banakugira n'icyizere mukabifatanya, babona uwubaka udasenya, kandi nanone ushaka gufatanya nabo. Ubwo ni ukuvuga rero gufatanya nabo
birahagije. Hanyuma ibindi bikurikiraho kuba umurwanashyaka cyangwa umunyamuryango bikurikiraho. Icy'ingenzi ni uko dushyira imbere inyungu rusange kandi nanone tukirinda guhimba n'ibihuha, tukavuga duti ese irya itangazo ryasohotse rivuga iki, rimuha iyihe mirimo, tukareba niba yikora aho gutangira gushaka andi magambo n'izindi. Ariko tuvugishije ukuri turabazi muri politike y'u Rwanda bagiye bahabwa imyanya nyuma ukazumva kandi umunyamuryango unakomeye muri FPR Inkotanyi atawuhozemo, akanayishimira uburyo wenda nyuma y'aho ugereyemo, cyane ko wenda bishobora kuba n'uwo mwanya bishobora gutuma wenda ubona neza cyangwa usobanukirwa FPR kurushaho, ukaba wafata icyemezo cyo kuba wayijyamo. Ariko ntabwo ari bwo buryo bakoresha bashaka abanyamuryango. Uko kwaba ari kubafata nk'aho batazi uburyo bashaka abanyamuryango. Gufata umuntu utari muri FPR ukamushyira muri leta nuko bazi ko ni leta y'ubumwe, kandi uwo muntu abifite uburenganzira bwo kuba yagira uruhare mu buyobozi ari mu rindi shyaka cyangwa se atanaririmo. Naho nyuma umuntu ahindutse akayoboka, ibyo nabyo ni uburenganzira bwe. Ntabwo ari byiza ko abantu bahita bavuga bati kugira ngo umuntu avaho yarari barabanza bakamuha umwanya. Oya, umuntu bamuha umwanya bitewe n'uko itegeko nshinga ryemera ko ubuyobozi bugizwe na FPR, umuryango uri ku buyobozi n'andi mashyaka yandi n'abandi ndetse batari mu mashyaka, bose bafatanije kuyobora. Akeka ko ari ingingo ya 10 hari itegeko rya nshinga. Hanyuma nk'umunyapolitike wigenga wiyamamarije umwanya wa Perezida wa Repubulika, wiyamamarije umwanya w'umudepite, akenshi iyo umuntu aho henshi nkunda kubibona ntabwo umuntu agerageza rimwe kubona inshingano muri minisiteri, bivuga ko nta yindi myanya ya politiki wabanda waguteganya avuga ngo igihe nikigera nshobora kongezongera ngahatana, cyangwa kuba warahawe umwanya utuma ugira uruhare mu gukorera igihugu wumva bihagije. Ibyo ni biri inyuma. Ubu umurimo dufite ni umurimo tekinike tugomba gukorera abaturage. Naho umurimo politike wo kuvuga ngo ngiye gushaka ubuyobozi mbushaka mu bundi buryo, ibyo biza nyuma. Abantu abashakora politike babikora mu weekend, bakabikora hanze y'amasaha y'akazi, ariko amasaha y'akazi ko gukorera abaturage turakora umurimo uzwi. Naho ubundi buyobozi umuntu azashaka bikorwa iruhande muri za gahunda zo kwiyamamaza ibihe bigeze, za gahunda zo ibyo. Rero ndakeka ko bitari hafi, haracyari igihe, sinahita ngira icyo mbivugaho kuko sibyo turimo. Turi mu gushakisha uburyo twifashishije iyi minisiteri nshyashya ubumwe bw'abanyarwanda byaba ishingiro ry'iterambere igihugu cyifuza. Nk'umuntu uhawe iyi minisiteri wanavuze yuko mu nshingano ifite harimo no kureba abantu bo hanze, n'ubuhe butumwa waha abantu bo hanze bumva ko babayeho nk'impunzi zahunze igihugu cyabo cy'u Rwanda? Abo hanze turi kumwe n'u Rwanda. Ingingo y'ubumwe bw'abanyarwanda n'ubumwe bw'u Rwanda irabareba cyane kuko zimwe mu mpamvu zituma ubumwe bukenerwa mu Rwanda nuko ubumwe bw'u Rwanda, ni ukuvuga abanyarwanda bari mu Rwanda n'abari hanze, byongera ubukungu bw'u Rwanda. Iyo abaturagihugu bagenderanirana hongera ubukungu. Ntabwo rero ni ukwerekana ko u Rwanda ntirukeneye gusaba abazungu, abambere rukeneye n'abana barwo barusura bakarugenda. Ibyo rero ndahamya ko ubu ngubu bajya bavuga ngo barasakiwe. Abantu bagize amahirwe, ni ukuvuga ko iyi minisiteri yabaremewe ni iyabo rwose. Ndumva bakwiye kwigira iyabo, kuko niba hari abumvaga bari mu mahanga bari bagiranye, ndakeka ko hari gahunda nyinshi cyane zizabareba muri iyi minisiteri. Atari ukubahata, ahubwo ari ukubereka ko bibareba, ari nayo nyine uruhare rwabo muri kubaka ubumwe bw'igihugu n'iterambere ryacyo. Hirya no hino muri Afurika hari imyumvire usanga iri mu baturage yuko abantu bahatanira umwanya wo kuyobora igihugu
akenshi baba ari nk'abanzi baba bahanganye. Ndetse ugasanga n'ibihugu bimwe na bimwe kugira ngo abahatanye bajye mu myanya y'ubuyobozi haba habayeho intambara. Ariko mu matora ya 2017 Perezida Paul Kagame yatsinze amatora, hanyuma Mpayimana Philippe ndetse na Dr Frank Habineza bahatanaga baratsindwa. Ariko uyu munsi Frank Habineza yarahatanye n'ishyaka rye, ubu ngubu ari mu nteko ishinga amategeko nk'umudepite, hanyuma Mpayimana Philippe nawe yahawe umwanya muri Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda. Bivuze iki kuri politiki y'igihugu? Kuri politiki y'igihugu nyine rwa rugero rwo kuba hatangira kuyobora bafite icyo bahuriyeho, bagomba kugira icyo bahuriyeho. Ni ntabwo wa mugani, hari abakeka ko abantu iyo bahatana baba bagomba kutagira icyo bahuriraho, abo nyine bahatana nk'abanzi bamaragurana. Ariko icyo twifuriza Afurika muri ayo matora n'indoreberezi za Afurika zari zihari zikatubaza niba ibintu bigenda neza, tugatanga raporo, ahari ibibazo tukabivuga, ahatari ibibazo tukabivuga. Nyuma uko amatora yarangiye, twese twahuriye hamwe ku munsi wo gushimira uwatsinze. Abatsinzwe twari duhari kuri inauguration, ubundi buri wese ajya mu mirimo, undi ajya mu mirimo ye. Ni icyifuzo twaha n'ibindi bihugu byose kugira ngo cyane cyane abantu nyine iyo bamaze gutsindwa amatora bumve ko uwatsinze aba akeneye umwanya wo kugira ngo ashyire mu bikorwa ibyo yatsindiye. Birumvikana bagomba gukomeza gukenerwa kugira ngo batange ibitekerezo byabo. Ntabwo rero watanga ibitekerezo nk'umuntu utaratsinze ukomeje guhangana, udafashe umwanya wo kubona ko uwo muntu yatsindiye kuko yatsindiye abaturage kandi kuko yari afite ibyo ashaka kubagezaho. Wa muntu nawe kuko iyo agerageza kwerekana ibyo yatsindiye abigeze, ni naho anageraho akanabona na wa wundi bahatanaga burya hari icyo yashoboraga kongeraho. Mu nzira zose zo gufatanya ubuyobozi rero hakabaho nk'imyanya baba bashobora gusangira. Ubuyobozi koko bwaba bukorwa na leta, bwaba bukorwa n'abantu bashyize hamwe, ugasanga birushijeho kutagira ingaruka mbi ku gihugu. Nyuma ya kiriya gihe kirahira rya Perezida Paul Kagame muhura, wigeze wongera kugira amahirwe yo guhura nawe mu kindi gihe ahandi hantu? Oya, guhura rega n'umukuru w'igihugu, buri muturage wese afite ukuntu ahura n'umukuru w'igihugu, ntabwo buri wese yakwaka randevu. Tujye twibuka ko ntabwo kuba umuntu ari umukandida bimubuza kuba ari umuturage. Kuba umuntu yabaye umukandida nta kintu bimuzamuraho kindi. Ugomeza kuba uri umuturage, ukubaha amategeko, ugasaba randevu, ugasaba audience. Ubwo rero ntabwo navuga ko ari ngombwa byanze bikunze uko uhora mu rugwiro kugira ngo wiyerekane. Oya, kurikirana amatangazo ya leta, amatangazo y'inama ya leta, ugatanga ibitekerezo bikabageraho bakabisoma, ukumva nawe ibyo bavuga, nawe ukabitanga ibitekerezo, nawe ibyo uvuga babyumva. nta kubonana kurenza uko nguko. Tugira igihe cyo kohereza ibitekerezo byacu mu nama y'abadepite, tukohereza abaminisitiri ukabandikira. Niko politiki ntihagarara. Politiki rero ntikorerwa gusa kuko abantu bicaranye muri salo imwe. Politiki ikorerwa mu baturage, mu mibereho ya buri munsi. Tusoza ikiganiro cyacu, iyo usubiye mu rugendo rwa Mpayimana Philippe, hari akantu abantu bakunda kugarukaho cyane. Umunsi wari uri gushaka cyangwa se kuzuza ibyangombwa byawe bya kandidatire ku mwanya wa perezida, ugatega moto. Ngira ngo hari inama, hari ibintu bari mu bikorwa byo kugira ngo unoze ibyo kwiyamamaza. Iriya moto abantu benshi bagiye bayigarukaho cyane, gutega moto umukandida ku mwanya wa perezida utega moto, bakibaza se byari byose atuye mu Bufaransa, no mu mutabura ubushobozi bwo kubona imodoka n'iki, ariko yabitekereje gute, cyangwa se ni attention y'abaturage yashakaga? Nka nyir'ubwite twibwirire gutekereza gukora ziriya ngendo na moto uri ku mwanya w'umukandida wa perezida. Oya, ni ibintu bisanzwe.
ni ibintu bisanzwe, ntabwo nabikoreye gushaka kwiyamamaza kuri moto ngo abantu bambone kuri moto. Nari nsanzwe ngenda mu Rwanda, nari nsanzwe nzi ni ryari ushobora gukenera taxi voiture, ni ryari ushobora gukenera moto. Ntabwo ari uko ugiye gutanga ikiganiro n'abanyamakuru hano hirya ugomba kujya gukodesha imodoka nari nzifite mu Burayi, nsanzwe nzigendamo nzifitiye, ariko ugiye gutekereza ubuti mbongeye kubona n'abanyamakuru reka nkodesha taxi voiture. Igihe cyose ugiye kubona n'abanyamakuru kandi usanzwe ugenda kuri moto, kubera iki umunsi wazazanye iyo modoka yawe ugenda mu Burayi ukayigendamo bakakubona yuko ugiye kubona n'abanyamakuru uri mu modoka yawe? Mu buzima busanzwe niba usanzwe ukoresha moto, kuki utanayikoresha n'uwo munsi? N'ubu no muri kino gihe njya nyuzemo nkafata bus ngafata moto, ntibivuze yuko ntafite imodoka cyangwa ntazagira imodoka. Mpamya ko hari ikintu abanyarwanda dukwiye kunguka muri bene iyo mikorere, nuko kwiyerekana uko utari ntabwo ari byiza. Niba kuri uwo munota wateguye gahunda yo kujya ku rugendo rwawe ukoresheje moto, ikintu cyonyine tugomba kwitondera nyine ni impanuka ziba cyane cyane ku mamoto. Wa mugani tugomba guha agaciro transport irimo umutekano kurushaho, ariko mu gihe wabitekerejeho ukavuga uti bari abantu nabo bari ku kazi kabo kandi bagakora neza, simbasuzugura, barantwara, bapfa kuntwara neza, mpamya ko utapfobeje waba uwo murimo ugiye gukora, waba n'uwo muntu ugutwaye, byose bigenda neza kandi ntibigire ingaruka. Uburyo iriya moto ya sirikiratinze ntabwo uriya mumotari yigeze umuntu mbese ngo mukomeze mumenyane nk'uko yahagoye? Ntabwo twamenyanye, wa mugani ni ubushake bwe ko gisi nari munzi, ariko we yaranzi. Ariko ntabwo nyine byagombye kuba inkuru ndende ku banyarwanda, kuko bagiye bagereranya n'ahandi biba no mu bindi bihugu byose. Uretse jewe wari ugiye kwiyamamaza, n'abayobozi bari abaperezida bagira gutya bagafata moto bakatembera mu gihugu, ku buryo rwose ahubwo kubivugaho cyane no kubitindaho cyane bizatume abanyarwanda twibaza, tuvuge duti ese umuntu ukomeye ashobora kugenda ku igare, ashobora kugenda kuri moto? Iyo abikoze nyamara abahesheje agaciro umurimo w'uwo mumotari, abahesheje agaciro umurimo w'uwo munyegare, kandi ngo kwicisha bugufi ndakeka ko ntacyo bitwara, kwikuza bigira ingaruka kuruta kwicisha bugufi, niko mbikeka. Uteganya ko ubonye nk'uko wabivuze uti n'ubu ngubu nshaka gutega moto, n'igihe wazaba wabonye imyanya y'ubuyobozi yisumbuyeho, wumva gutega bisi cyangwa gutega moto uri umuyobozi ntacyo bitwaye? Nzabikora kenshi kuko byaramfashije. Igihe cyose nagenza mu Rwanda nashoboraga rwose gukodesha imodoka, nzankamara nk'ibyumweru 2, ntabwo ari amafaranga menshi wakodesha imodoka. Ariko ntabwo wamenya ubuzima bw'abantu mutagendanye, mutaganiriye. Hari nk'ibibazo by'ukuntu mu muhanda imodoka zigenda zikerereza abagenzi, kubera kuwugendamo biri mu byatumye hari imishinga nagiye ntanga ibitekerezo by'ukuntu bakemura ibibazo by'imodoka zitinze abagenzi mu nzira. Nari kubimenya gute se ntarabigenzemo? Ibibazo by'abana b'amashuri, iyo njyanye umwana ku ishuri nibwo menya ibibazo by'uburezi. Ibyo byose uko biri kose, niyo wagenda mu ndege cyangwa ukagenda mu modoka ikomeye, umuntu w'umuyobozi nyawe akwiye gufata igihe kimwe na kimwe akagendana n'abaturage. Ukava iwawe aho utuye mu Kiyovu ukajya i Nyabugogo gutega bisi ugataha, iyindi minsi ukasubira mu modoka yawe nta kibazo. Ariko iyo uriho ugendana n'abaturage urushaho kumva akababaro kabo, kubamenya no kubagirira akamaro. Ndumva nagushimira ku mwanya waduhaye ndetse n'ibitekerezo wadusangije, hanakwifuriza imirimo myiza, hanashimira buri wese wakurikiye ikiganiro. Mwese mbifuriza kugira ibihe byiza. Murakoze namwe.